Ndabasuhuje nshuti bakunzi ba channel Abimana Bera, nongeye kubasuhuza mbifuriza ishya n'ihirwe. Amahoro y'Imana nabane namwe, ni ukuri Uwiteka Imana y'Abisirayeli ibiteho kandi bagirire neza. So ndabakunda cyane rero 5 kuri 5, ariko nshuti zanjye reka tuganire uyu munsi ku ijambo ry'Imana ryiza cyane, kandi ni ukuri Uwiteka avuze ngo iki? Aravuze ngo kuko Umwami Imana izajya idutabara, nicyo gituma tutazamwara. Uyu munsi ntugire ikibazo, uyu munsi ntabwo uzamwara. Imana yavuganye nawe iby'ubutwari, yakubwiye neza ko itazagukoza isoni, yakubwiye ko utazasabiriza, yakubwiye yuko utazambara ubusa, yakubwiye yuko izaba mu ruhande rwawe. Haleluya! Icyo usabwa ni iki? Urasabwa gukiranuka, urasabwa kwera imbuto, urasabwa kwirinda icyaha n'igisa nacyo. Natwe twese Imana yaratubabariye, yadukuye mu busambanyi, yadukuye mu bumayibobo, yadukuye kurya ibiryo byo mu ngarane, ndetse yadukuye mu buzima bukakaye. Imana ishimwe. Mu by'ukuri nagira ngo nkumenyeshe nti nawe urasabwa kujya gute? Urasabwa kuba maso. Nicyo nshaka kukubwira. Nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Nibivuze ngo baho nibaho, nibivuze ngo komera nikomera, humura. Umva ijambo ukuntu risekeje, ngo igihe kimwe ngo umwami Nebukadinezari ngo ategeka yuko ngo baramya ngo igishushanyo ciwe. Haleluya! Ngo ariko ngo Meshake, Meduraka na Bedenego ngo baravuga ngo iyi Mana naho yadukiza naho itadukiza, nta kitwemerera kuramya igishushanyo cy'umwami. Hanyuma nta cyemerera Meshake, Meduraka na Abedenego kuramya igishushanyo. Ndagira ngo nkubwire ngo iyo wamenye yikomereho, iyo wamenye ba hafi yayo. Haleluya! Nubwo ibibazo byaza, nubwo ibigeragezo byaza, ariko iyo wamenye warayimenye. Nagira ngo nkumenyeshe ngo wowe icyo usabwa nta kindi, ni uko wiringira Uwiteka. Ijambo rivuze ngo iki? Ijambo riravuze muri Zaburi 125, haravuze ngo abiringiye Uwiteka aba bameze nk'umusozi w'Isiyoni utabasha kunyeganyezwa, ngo ahubwo uhora uhamye. Ngo nk'uko imisozi igose i Yerusalemu, niko n'Uwiteka agota abantu be guhereye none ukageza iteka yose. Nagira ngo nkumenyeshe ngo wowe uyu Meshake, Meduraka na Bedenego ngo byagenze gute? Ngo igihe kimwe ngo umwami ngo arategeka, ngo ategeka ibihetangabo byiwe, ngo aravuga ngo ngaho nimubajugunye hehe? Mu muriro. Bari bangahe? Bari batatu. Ngo nuko ngo barabafata. Bafashe nde? Ingabo z'umwami zifashe Meduraka, Meshake na Abedenego, ngo babata mu muriro. Ngo ariko bakibata mu muriro, haleluya, ongera umvuge ngo amina cyane. Ngo bakibata mu muriro, ngo nuko ngo Uwiteka arabanza atanga igitambo. Atanze igihe gitambo ku buzima bwawe? Ngo ibishashi by'umuriro, mu gihe babateruye bajya ngo babajugunyemo, ibi bishashi by'umuriro birabanza bifata abande? Ababataye mu muriro. Haleluya! Abagiye kubajugunyamo, ngo abo barabanza baba ibitambo. Mvuga ngo umwami aba yarerekewe hariya, ngo umwami aba yarerekewe hariya, aba yarafashe umwanzuro wo kureka gutamo bariya bagabo, kuko yari abonye ko bari kumwe n'Uwiteka. Ariko Bibiliya ivuze ngo iki? Nuko ngo Herode aravuga ngo icyo nanditse nacyanditse. Ha bivuze ngo nicyo umwami yari yemeye gukora, nicyo yari akomeje kugira intumbero. Ndagira ngo nkubwire ngo abanzi bawe ibyo bagambiriye ku buzima bwawe, bagambiriye ko wamwara, bagambiriye ko waseba, bagambiriye ko wakorwa n'isoni, ariko ndagira ngo nkumenyeshe iri tangazo: humura, komera, ongera ugaruke ku gicaniro. Dore Imana iriho irakugaya kutabyuka saa 9 z'ijoro ngo usenge. Dore Imana iriho irakugaya wajya gufasha abantu ntukibafasha. Dore Imana irimo irakugaya wajyaga wiyiriza ubusa, none ntabwo ukiyiriza ubusa. Uyu munsi iraguha itangazo rivuga ngo iki? Iraguha itangazo rivuga ngo ongera wiyirize ubusa, ongera usenge, ongera ugaruke ku gicaniro, ongera ujye mu ivugabutumwa, ongera wongere usengere abantu. Hareruya! Bibiliya ikomeje itubwira yuko ngo aba bagabo batatu ngo batawe mu itanura ry'umuriro. Ni ukuvuga ngo bahise bafatwa n'abandi babatamo, kuko aba mbere bari bahiye. Bamaze kubatamo. Kubatamo, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Ngo bamaze kubatamo, ngo nuko ibi bishashi by'umuriro ngo ntibyagira icyo bibatwara. Ngo ariko Meshake, Medurake na Bedenego bataye mu itanura ry'umuriro, ngo bo bagira bate? Ngo ntibashya nabo. Haleluya! Turashimira Imana isumba byose. Bajya baduta mu bigeragezo, bajya baduta mu ngorane, ariko Imana ikaturinda. Ongera uyimera icyubahiro. Ngo ni uko umwami yicara hariya, ngo ajya ngo arebe ukuntu bashya. Ngo agiye aricara, ngo amaze kwicara, ngo niko kubona yerekwa mu muriro, ngo abona mu itanura ry'umuriro ngo ririmo abantu bane. Haleluya! Mvuge ngo amina huri. Haleluya, haleluya! Ngo niko guhamagara ingabo ze, ngo arazibaza ngo: "Hajya mu muriro ngo mwatayemo bangahe?" Ngo nuko baramusubiza ngo: "Twatayemo batatu, mwami." Ngo nuko umwami Nebukadinezari aravuga ngo: "None ko mbona mu muriro harimo bane, kandi ku wa kane asa n'ishusho y'umwana w'intama w'Imana?" Ngo nuko Imana ishimwe, Imana ikoherereze marayika, Imana ikoherereze ubutabazi buva ahera. Ngo nuko ngo uyu mwami ngo arahaguruka, arigendagenza. Ngo amaze kwigendagenza, ngo agera hariya ku muriro, ngo ku itanura, ngo arivugisha ngo: "Yewe Meshake, Medurake na Bedenego we!" Bati: "Karame, mwami." Bari mu muriro. Haleluya! Turashimira Imana ijya iturindira mu bigeragezo, turashimira Imana ijya iturindira mu muriro, turashimira Imana ijya iturindira mu ngorane. Ngo maze arabahamagara, ngo arababwira ngo: "Ngaho nimusohoke." Ngo nuko barasohoka. Ngo arategeka ngo nibarebe ngo niba ngo hari umwotsi ubanukaho. Basanga ntawe ubanukaho. Humura, nubwo uri mu kigeragezo, ugisohotsemo nta mwotsi ukunukaho. Nubwo uri mu ngorane, nubwo uri mu bakwanga, nubwo uri mu bikwasamiye, ariko ubisohotseho nta mwotsi ukunukaho, ubisohotsemo nta kibazo ufite. Haleluya! Ngo nuko ngo uyu mwami ngo barasuzuma, ngo no ku musatsi basanga nta n'agasatsi kavuyeho. Ngo uyu mwami afata umwanzuro, ngo aravuga ngo: "Nimunzanire ba bandi babagambaniye, mubate mu muriro n'imiryango yabo n'abana babo n'amatungo yabo." Najya ngo nkumenyeshe, uyu munsi Imana itanze igitambo ku bwawe. Uyu munsi Imana yongeye kukugarukaho. Uyu munsi Imana, ongera ube hafi yayo. Yesaya 59 havuze ngo iki? Umurongo wa mbere haravuze ngo: "Dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, ngo n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva, ngo ahubwo gukiranirwa kwacu niko kwatumye Imana itwima amaso n'amatwi, ikanga kutwumva." Uyu munsi ongera ukiranukira Imana, hanyuma Imana ibane nawe. Haleluya! Imana ishimwe. Rero Uwiteka abane namwe kandi abagirire neza. Iyo niyo message nari mbazaniye, mbabwira ngo ongera ubane n'Imana yawe neza, ongera ubane n'Uwiteka Imana yawe neza, kandi Imana izakugirira neza, Imana izagutabara kandi izaguhaza uburame. Amahoro y'Imana abane namwe. Murakoze cyane. Nakubwira ngo niba ufashijwe n'iri jambo, wakora subscribe kuri iyo YouTube yacu, aho ujya muri YouTube, muri telefone yawe ya YouTube, ukandikamo ijambo "Ab'Imana Bera", warangiza mu nyuguti ntoya kandi bifatanye, warangiza ugakora subscribe. Ushaka ufite ikibazo cyangwa igitekerezo, waduhamagara kuri 0782324200. Amahoro y'Imana nabane namwe. Ciao ciao.